wese akaba yakurema uruguma, iryo naryo ni ihohoterwa. Muri make, n'ubundi mwadusobanuriraga n'ubundi buryo iryo hohoterwa ribaho. Ese ribaho rite? Ese rirangwa n'iki? Usanga rirangwa n'inkoni ndetse n'ibikomere. Twabonye sexual abuse, ni ihohoterwa rikorerwa ku gitsina. Tubonamo kuva amaraso, kurwara, kwangirika mu myanya y'ibanga n'ibindi. Icyo musabwa ni ukuva aha ngaha mukagenda mugatanga message muri club zanyu. Ikindi kintu musabwa, ahantu ho muri nk'abana bahagarariye abandi, n'ejo narabibabwiye yuko icyitwa umwana gifite ibibazo biremereye mu karere ka Gatsibo. Ibyo bintu mujya mubizirikana? Murabizirikana ko nta raporo se n'imwe iragira itya ngo ituruke muri club? Ujye kumva wumva wenda umuntu arakubwiye ati: "Rero hano Kigasha pe, umuntu afashe umwana, umuntu aratorotse," cyangwa ababyeyi babigiyeho inama, wa mwana baramutorokeje na wa muhungu ngo nagende bazabane ririya. Ibyo bintu ko ari byo biba buri munsi, isambanywa ry'abana, abana b'abakobwa babyaye birukanwa mu miryango yabo, kandi mwebwe muri abavugizi, kuki icyo kintu mutagikora? Ubu ntimusohoka aha ngaha mukaba nk'abaturage bose? Oya, si ubwo umuntu yabyemezwa n'iki? Noneho rero turabatuma mu izina ry'ubuyobozi bw'akarere, buri muntu aho akorera, cyane cyane uhereye muri club, wasanga harimo abana bataye ishuri. Urumva, ubundi umurenge ubaye urimo club imwe cyangwa ebyiri, ntabwo abana bashobora guta ishuri, kuko mission yanyu ya mbere ni ukugarura abana hehe? Mu ishuri. Mwebwe rero iyo ugize utyo ukagarura umwe, babiri, uravuga uti: "OK, ndarangije." Kora izo ntonde, muzikore, mugende muzishyikirize CEO. Namwe kandi mufate ubutumwa, mugire gute? Mumanuke, mugende mubashake, mubigishe. Niba ukabona no ku murenge ntacyo bakora, rwa rutonde urutwoherereze. Narabibabwiye ejo, dufite ishami ry'uburezi, dufite ishami ry'umuryango. Abo ni abantu bakorera hamwe bakagarura abana mu murongo. Iyo muri aha ngaha, leta ibatangaho byinshi kugira ngo iki cyicaro gishoboke. Yicara aha, igihe kigere utahe uteze imodoka, wariye, nta kibazo ufite. Buriya igihugu kiba cyatekereje cyane kugira ngo bizagerweho, kandi ibi niko birimo gukorwa hano, niko bikorwa Bugesera, niko bikorwa Rwamagana, niko bikorwa Nyarubuye. Bivuga ngo rero igitangaje, aho handi hose bikorwa, ama club arakora. Murumva, abajene, mukoresha ama club yanyu. Ntabwo ari ukuza gusa ngo wumve uri mu ifiyeri ryo kuza guhugurwa, mukikora, mukagenda ahantu hose muzi umwana umeze nabi. Mwebwe mufite ubutumwa ku bandi bana. Umwana wavuye mu ishuri, ibyo yambwira ntabwo ari byo yakubwira. Abajya babikora, mubona ko abana iyo muhingutse iwabo w'umwana, akwibonamo cyane. Ndabeshya fi? Akwibonamo. Niba ari uwabyaye, akakubwira uko byagenze, akakubwira uwamuteye inda, akakubwira uko iwabo bamutoteza, ibyo byose tukabimenya. Rero umusaruro wanyu hariya, mwa bana, ntabwo ugaragara. Muzajya muva aha mujyanye iteganyabikorwa, mugaragaze icyo mugiye gukora, kandi mukigarurire aba bantu baba bagize gute, babigisha, n'umurenge ubakurikirana n'akagari. Turumvikana? Nubwo rero iyo gahunda mutayikoreye hano, mukigera mu ma club yanyu, mugende mupange uko mugiye gutanga ibi biganiro. Nimurangiza, mupange uko mugiye kumanuka kureba abana. Bameze nabi. Mujya mureba hariya mu mudugudu, nta rugo udashobora gusangamo umwana w'umukobwa. Mu bana batatu bariyo, babiri bafite iki? Bafite impinja. Abo bantu muba mukwiye kubamenya, mwe mukabagenda runono, mukavuga, mukareba se uyu muntu azaza ku ishuri ryayo aracyafite akana kakiri amazi. Akana k'amazi numva icyo ari cyo, akana gatoya katarafatika. Mukamugendaho, yamara gufatika mukamusaba, turashaka yuko ujya ku ishuri. Mukamanuka mukareba abana bavuye mu ishuri, abana baragiye inka, abana bari mu mirimo mibi, abana b'abakobwa cyangwa b'abahungu bari mu ngo z'abantu bakora akazi. Icyo kintu twakivuzeho kenshi, mbahereza na telefone. Aho mubonye, rorera kujya kumukurayo, wenda ntiwamukura, ariko mwebwe mugende mureba, mubandike, hanyuma twe mu telefone mujye muti kwa mwarimu runaka bafite umwana w'imyaka 16, niwe uba uhetse umwana, niwe uba ukoropa, niwe uba utetse, niwe uba ugize gute. Ibyo ngibyo ubiturekere. Murumva mugire ishyaka ryo guharanira yuko abana nkamwe bagira ejo heza, ejo hazaza.